Okay, nyuma rero gutumikira abadutumye bari mu bice bigiye bitandukanye nabo twatobahaye ikaze muri BTN Morning Live. Turagarutse rero n'insanganyamatsiko yacu kugira ngo wanabigarutseho aho uvuga uti abantu ibiremwa muntu. Abantu rero uvuga akantu kamwe ngibi bintu umwana w'umuntu azabishobora. Nayo kugaha ibintu ubundi rero kuba ati bintu umwana w'umuntu azabishobora. Ikindi nigeze kuba ati byanga bikunze iriba ari umwana w'umuntu azarikora. Harame baragiye kubwira ibintu gitangira abantu bagiye bakora. Tibira umwana w'umuntu azabikora. Byanze bikunze azabikora. Ndabwiye ko atazabura umwana w'umuntu wambukiranye intara n'amaguru akagera iwabo. Ibyo bintu byarabaye. Hanyuma ikibazo kiriho muri ino minsi ni COVID-19. Bivuga ngo niyo nkuru iri gutrendinga. Buri gihugu gifite uburyo cyagiye gifata imyanzuro yacyo. Ejo nakubwiye yuko mu gihugu cy'Ubushinwa basigaranye abarwayi 380 na turubasa bonyine. Ubwo dufata abarwayi bose tugakuramo abo yahitanye abo ntibagihari. Imana ibakire mubayo. Tugakuramo n'abakize hagasigara 380. Nta n'umwe wigeze uzuka tugasigana abantu 380 na active case. Ubwo nizo basi nibo barwayi basigaranye bo kwitabwaho. Mu 180 ni na bibiri abantu baribuka ibitaro byubatswe mu minsi 10 ibyo byose rero ni ingamba abashinwa bagiye bafata ku giti cyabo kugira ngo babashe kurwanya icyorezo cyangwa ngo natwe hari ingamba Rwanda rwafashe ariko mu gufata ingamba lockdown ikurikirana n'icyo bita deconfinement no kuva muri lockdown kuba wasohoka muri lockdown henshi kuyivamo byagiye bigenda nabi yabaye icyo bita échec total. Yes, bavuye muri lockdown barabasubiye mu kazi ariko kubera yuko batakaje ingamba uburyo bwo gusubira mu kazi butangiye cyangwa n'abantu bakiri hanze bagifite n'ubundi ya COVID. Yego, uburyo butanogejwe batabanje kubyigaho neza ahubwo bagiye kure wenda ibyo abaturage bakene cyangwa indi mpamvu runaka ntazi. Yego, nyuma y'iminsi 5-10 ibihagije imibare y'uko bakabiryaga byarabaye imibare itajya muri 300 imisi 6 bavuye ku 2021 ngira ngo mu minsi 6 bagera mu 2200 ya kandi ubwo bari bafunguye imigi 3 gusa yonyine ya Akra Kumasi n'undi mujyi umwe ntibuka ni yonyine bavuze imigi imwe nkuko hano wavuga ngo dufunguye Kigali dufunguye Rubavu gutyo imigi gutyo aho ngaho bita bigenda gute imibare za gutyo umva yabaye sheke natwe twabikoze ariko hari amabwiriza yashyizweho kugira ngo bitazabe sheke kugira ngo tudasubira inyuma nk'ubu ngubu ntabwo twagombye kuba mu kwezi kwa gatandatu twongeye gusubira muri lockdown twavuyemo ahubwo twagombye kuba turi gutera imbere aho kugira dusubira inyuma niyo mpamvu hagiye hajyaho ingamba ingendo mu ntara zirabuzwa ibintu byose abantu bagomba gukora mu isoko ari 50% buri muntu wese agomba kwambara agapfukamunwa bisi yatwaraga abantu 80 igihe bisi yarishira umutete igiye guhinduka muteteri ibintu byose biragenda bigabanuka bigabanuka n'ubwo rwo kwirinda ariko umwana w'umuntu ibyo bigiye bati ingendo mu ntara ntizemewe aravuga ati nyamara tujya kuba ku Ruyenzi twari tuzi ko tujya hano tuba tureba mu murwa neza natwemera tukawinjira Bugesera ni ukuri kw'Imana murabizi ko namwe mujya mugera gutya mukabate reka nsimukire ku gahembe mutubabarire natwe tuze mu mujyi barabibemerera ariko barabibi ibyo byaremewe abo bantu bari mu rwanda niho nyirabayazana niho abantu niho hamwe muri ha nyirabayazana utwo dukenge izo nkengero z'umujyi wa Kigali izo za nyirabayazana noneho ibyo ntibyemewe ubu umuntu urumva bo nibo bemerewe kuza muri Kigali ariko tuvuga dufatira urugero mu ntara y'amajyepfo umuntu uri muhanga ntabwo yemerewe kuza i Kigali ariko umuntu uri hano za Ruyenzi za Bishenyi yemerewe kuza i Kigali ariko umuntu uri muhanga yemerewe kuza za Bishenyi umuntu uri muhanga ntiyemere kuza i Kigali umuntu uri Bishenyi yemere kuza i Kigali umuntu uri muhanga yemere kuza Bishenyi wa muntu uri muhanga utemere kuza i Kigali yemere kujya Bishenyi wa muntu wageze Bishenyi niwe wemere no kuza i Kigali ingendo mu ntara ziremewe deja no kuvuga ngo uri gusanga umuntu ari kuva muhanga akagera Bishenyi yagera Bishenyi agahita yamukata nuko avukanye barongo gatse n'abaza n'imodoka batarenze kuvuga ngo baragize hari n'abaza n'imodoka atarenze kuvuga ngo ashyizemo n'urwo rugendo wenda batari gufite ubushobozi n'abari gukora ako kagendo nako katagira icyo gatwaye ku muntu rero ameza ngaho atava mu rugo ikintu no gitangaje ni iki kuba ingendo zitemewe zo kuva mu ntara imwe ujya mu tukaba tubona ahubwo zize arenzeho turi no gusaba ngo mwatwemereye imodoka ikajya itugeza Bishenyi direct ko tuhabona itugeza ariko byose buri muntu akaba afite impamvu ze
yego aho bantu harije hari ukubwira impamvu kumvuri kuyumva hari ukubwira hari kuvuga ngo baragirukanye bona akora hari nabari kubeshya hari ukubwira ngo ndatashye iwacu nari navuze uko hari umuntu uri kubeshya uri bushaka wasanga bishenye we ndavuye nka muhanga ahubwo ati ngiye ntuye hano hafi wamubaza umudugudu aturukamo reka reka ntahano ashaka kuwumenya ariko abantu maze nicyo kintu abantu maze kumukera umuntu yabaga ataza umudugudu nabamo ariko ubu ngubu ni ntahano ubwo byemewe ariko none ukuvuga ngo kare aha wicaye ahantu hose wabaye habe habiri cyangwa hatatu uza ahantu turuka uza umudugudu turukamo ushobora kutazi uyobora ushobora kuba utazi wenda utazi umudugudu birashoboka kuko birashoboka kuko ba mudugudu ushobora guhinduka ushobora kuba wari umuzi meze abiri akavaho hakajya cyangwa se n'umusimbura n'uwo musigariyeho ariko none ngo niba uvuye muhanga ukaza ukabugeze bishenyi utangiye kwifuza ko na bishenyi haboneka imodoka iva bishenyi yinjira nyabugogo nabyo bitagira ku ruhande rwacu turi kugaragaza yuko dushobora kuzasubira inyuma birashoboka cyane urumva mu gihe tuvuga umuntu avuye ni Kigali yahuye n'uwanduye COVID-19 yego iminsi 14 ntirashirangi namo itangira kugaragara n'abagaze n'ibimenyetso aramanutse yikubise iyo ngiyo zabishenye yego ahuye n'umuntu uriye zabishenye uwo wende umuntu uvugara nayigarukiye ariko yabonye na muntu wabishenye wa muntu wabishenye aragiye ageza muhanga ageza uye ageza ibyo bireme ari mu majyepfo biremewe wa muntu wabishenye yaje ahuye n'umuntu wigire tuvuge mu majyaruguru bahuriye hano hafi muri za nyogo uwo muntu ahise azamuka za Ruyenzi harazamutse nako za Shyorongi arayizamukanye mu majyaruguru gutyo wa muntu arongeye ahuye n'umuntu za Nyamata za Bugesera n'ibiki nawe arayimanukanye muri ibyo bice urumva indwara yari umuntu umwe ariko agenda ari kugenda yanduza ugasanga igihugu gisi imibare minisante iragira kubisira mbaze majyepfo yaturutse kese 10 na majyepfo zaturutse kese 10 na hano aho ugasanga Kigali bafite nkeye ahubwo mu ntane wabaye Kigali n'uburyo abantu bari gukurikiza n'amabwiriza wenda wa bantu barimo ranakaraba aho ngaho wenda ntibari gukaraba ko umva ko bo ntane yo bafite kuko twarabibonye abantu mu ntara bazi ko batari expose cyane kuri ni nyuma yuko bigaragaye ko mu ntara ntayi hari ahubwo iri mu mujyi wa Kigali bakajya birinda bo bumva ko batari expose hari barabizi ko bitangira bari bagisangira ku gahera none ko mbere bavugaga ngo Kigali nditwinjire mu ntara ngo turabaha iyo covid akaba ari bo buza basanga iyo covid mu ngira ngo rero reka tubanze twumve inkuru twumve n'impungenge aba babikora bari kugaragaza yego kuko nabo bafite impungenge bari kugaragaza uvuye si zigomba kuba zihari ko ntabwo wambwira ngo urinjiye winjiye nyabugogo ntuzaho wasanze bisi tuzigendamo abantu duhura nabo nuko kugenda mu nzira rega no mu nzira umuntu mushaka kuba muhagararanye izo nkubi mu gihe cy'imvura igwa ntabwo abantu bugama none iyo bugamye bugama and distance reka twumve inkuru hanyuma turagaruka n'ubundi dukomeza ariko mwibuke yuko mugomba kuduha ibitekerezo 086 6 6 8 5 0 mushobora kuba mufite impamvu zanyu mwumva yuko zatuma muza cyangwa se mukava umuntu harimo kujya mu yindi mugaragaze n'impungenge hari impamvu mufite hari n'impungenge wenda mwagaragaza byose turaza kuba tubireba abaturage ni benshi cyane muri uyu muhanda uba mu ntara y'amajyepfo werekeza mu mujyi wa Kigali baravuga ko bari baraheze mu ntara y'amajyepfo bitewe na gahunda ya guma mu rugo n'ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus ngaho bimwe mu bikorwa bifunguriwe bamwe bakaba bamaze gufata y'amaguru berekeje mu bice bitandukanye twari tuvuye i Muhanga tuje hano kuko imodoka bari batubwiye ko zigera ku Ruyenzi ariko kubera ko abaturage babaye benshi bashyizeho bariyeri ituma abaturage badakomeza yerereye hano utaragera hano kuri sitasiyo ya Mautimero utaragera bishenye icyifuzo nuko nyine nk'uko bari babyemeje ko hari rinye ya Muhanga Ruyenzi nuko babyubahiriza kuko nta muntu ufata urugendo atabiteguye nyine abafite ahagiye aho kugira ngo ugarukire mu nzira mvuye i Muhanga nari ngiye i Kayonza ko ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bivuga ko ingendo zijya mu ntara zitemewe urabigenza uti aho uraza kubyitwara mute nasabye ibyangombwa kubera ko nari nagiye gushyingura mama nyine yari yapfuye bafungiraho noneho twumvise ko bafunguye rero nsaba ibyangombwa binyemerera kuba nagenda hari imodoka ziri kuza nyine zigagara hari abishenye niho turi guhagarara nyine tukaza n'amaguru mama ugiye nari ngiye Rwamagana Rwamagana nari mvuye hariya mu by'Imana
turasaba ubuvugizi kuko nk'ubu nge nari ndi mu bitaro none nyine navuze uko mbigenza numvaga nyine ko bafunguye yenda batuvuganira tukagenda nk'ubu nge umwana arasaziye mu bitaro n'ubushobozi bwashize byanyobeye nyine umwana yararwariye mu bihe bitaro ugeze kuri iyo bariyeri ubwo abapolisi ntabwo bibasobanuriye bakusobanuriye hari nta kintu batubajije tuvuye nyine mu modoka baratureka turagenda ako nyine nari nagumye nagiye kwitabara nange mbyarirayo goma nyine kwa muganga gutyo ukigera mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ahazwi nka Kamiranzovu wasanga bariyeri ya polisi aho ibinyabiziga birimo guturuka mu ntara y'Amajyepfo birimo kuza mu mujyi wa Kigali ariho birimo gusiga abagenzi baturutse mu Majyepfo ubundi bagafata y'amaguru bamwe mu baturage barimo kuva mu ntara y'Amajyepfo ariko badafite ibisobanuro bashyikiriza polisi igitumye baje mu mujyi wa Kigali barimo guca ibihuru bagashaka izi nkerera mu cyamo zibafasha kugera mu mujyi wa Kigali gusa urimo gutanga ibisobanuro by'impamvu arimo gukora zino ngendo yaba avuye mu mujyi wa Kigali agiye mu majyepfo y'u Rwanda cyangwa uvuye mu majyepfo y'u Rwanda za mu mujyi wa Kigali we barimo kumureka agakomeza urugendo rwe vuye kayenze ubu ngiye hano bishenye nk'ubu nkanjye ndi umufundi ubwo ngubwo ibi byarabaye ndatahanjya mu muryango ubu ngubu nayo nsubiye gukora akazi kanjye ko kubaza mu gakinjiro ka Bishenyi kayenzi naye nazindutse navuye nka saa kumi n'imwe ubwo naje n'amaguru ngeze ku Kamonyi ntega imodoka nibwo ingejeje ahangaha ariko batubwira ko bagomba kudusiga hano hakagenda umuntu wa ngombwa ubwo niko guhita nyine ubu ngiye kugenda n'amaguru ngere Bishenyi murasaba iki noneho abemerewe kugenda abemerewe kugenda wenda ku ruhare rwanjye ndumva twakurikiza aya mabwiriza yo gusiga intambwe mu modoka ariko bakatureka tugakora business kuko turimo turahoma mvuye hano igihara ndimo ndajya Nyamagabe iyo abadusezereye batubwiye ko imodoka hagati mu ntara ziri gukora nta kibazo nakoraga akazi ko mu rugo barambwiye ngo uko abanyeshuri batashye nta mirimo ihari nyine nshatse nataha nta kibazo ngo nintahe nta kazi gahari tugusanze hano urimo kugenda n'amaguru ubwo urabura imodoka banagusezereye urabyitwara muto ngo nyine nta kundi ndagenda n'amaguru aho nanirwa ngeze ngumuhe aho nanirwa ngeze nduhuke ntabwo binyuze ndarohinganye kuko nabo banyirukanye bazi ko inzira zitari kuboneka neza abakozi bagenzi banjye ndabasabira ko babareka rwose imodoka zikabanza zigakora neza kuko natwe ntabwo twishimye kuba turi kugenda n'amaguru njyewe rero nuko ari ibintu bidashoboka turi muri gahunda yo kwirinda icyorezo cya coronavirusi ingendo ntizemererwe ariko abakozi mu ngo hari igihe barengana pe abakozi bararengana cyane rimwe na rimwe ugasanga bari kubafatiranya n'ibibazo turimo by'isi yose bakababwira nabi kandi batarabigizemo uruhare ubwo rero babagirira impuhwe wenda bakareka imihanda inzira zikagendwa hanyuma bakabareka bakagenda inzira zibonetse naho ubundi ntabwo byoroshye amafaranga yanyu se we murayishyuwe ngo nta kibazo baduhaye itike iratugezayo ibyo byo nta kibazo ukigera mu gasantere ka Mugomero usanga hari amamodoka arindiriye abagenzi baturutse mu mujyi wa Kigali bagiye muri iyi ntara y'Amajyepfo aho nabo bicazwa hakurikijwe amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 izi ngendo zirimo gukorwa nyuma y'aho urwego ngenzuramikorere rura rwari rwatangaje ko tumwe mu duce two mu ntara twegereye umujyi wa Kigali twakomorewe ku bijyanye n'ingendo zinjira cyangwa se zisohoka mu mujyi wa Kigali kugira ngo abahatuye babashe gusubira mu mirimo bijyanye n'amabwiriza mashya ya guverinoma BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda Ndindahiro Valens Papi. Jangwa yibonye tumushimire rero papi
nukufuga ngo hano mbonye mizindi kese ebyiri eshatu ariko ari kese twagarutseho igihari ikese y'abakozi babakozi bari barabaretse barababeshye ngo ingendo zemeye ni muhamire mugende kuko bavuze ngo mugende bamwe bari bihangane ahubwo ati nta transport umwe bavuze ati ntabwo yabona haje nari inkurwaje bibaye bigikubita abana batatangira mu kwakenda harimo nabanje basibi harimo nabakuru harimo nabanje basibi batazanasura ku ijuru urakora iki hano ariko harimo mfite abana bakuru bashobora gukora iyo mirimo sesa aya mafaranga naguhembaga buryo ndagenye abagabo ndakoresha ibintu byinshi cyane cyo nikimwe icyakabiri arumva bahise basezererwa bababeshye yuko ingendo zagize gute mu ntara zemewe zasubuka barazinga baragera muri ugiye Nyamagabe mwabantu mu Nyamagabe baragera yuko aragera bifata nk'itangazo bigashyira kuri Twitter yekumva ko umunyarwanda wese abibonye ntabwo ari kuri Twitter ntanubwo umunyarwanda wese ntabwo agufollowinga ngo tuvuge ngo yari batazi Twitter eh urumva ugasanga ibintu abantu benshi nta makuru bifite ikintu ngiye mbonyemo nuko abantu benshi nta makuru bafite icyo bita misinformation nta makuru niyo mpamvu basabye yuko bashyirirwaho abenshi bazite twumvise ngo barekuye tuturaje ahubwo turi gutangazwa n'uburyo imodoka itari gukugeza urambira nk'uyu mubyeyi uvuye kwa muganga amafaranga yashiranye impamvu idafite yari mu bitaro afite yazi yuko atazarenga Nyabugogo ayo makuru ntabwo yari nayo yari afite ngira ngo twize kuvugana n'ibitaro by'i Kanombe bitubwira ko ari uburyo byashyizeho mu buryo bwo gusezera abarwayi bibitwarire bikabajyana mu ntara nabi Kanombe eh nawe ahonga urumva handi rero bimeze bite niba wamugane urwariye mu majyepfo ugakenera kuza ino kandi wakize ntubone transport ntubone umuntu ukuzana nta n'amafaranga ufite nta mafaranga ufite rwanga ugize imana uvuye mu bitaro batakugumanye kamitiwere kari hafi yo kurangira bajya ngo ujye kuyongeresha noneho ugeze no mu nzira hagati usanze ntiwemere gutambuka kuri abo bantu wenda iyo ngingo polisi umupolisi ashobora kuyumva ugatambuka ariko se izumvune izomvune aho wavuye hose ingaruka ushobora kuba wagira ese anakwemereye iminsi wari urubyaye urabizi ko arakwemereye ngo ngaho genda n'amaguru urumva nabwo uzagira yute uhetse uwo mwana kuri iryo zura cyangwa se muri iyo mvura ufite igikapu ku mutwe nuvuga ngo ni ibintu bigoye muri make ikindi mbonye ni ibintu udashobora kuzibagirwa mu buzima bwawe uyu mwaka wa 2020 ntabwo abantu bazayibagirwa in one way or another ikintu mbonye mubwo ngewe nakubwira ubwo nawe urambwira ibyawe mbonye ko ari abantu badafite amakuru ku mwanya wa mbere benshi ntabwo bafite amakuru ahagije ntabwo bazi ukuntu ibintu biri gukorwa buriya nkeka ko n'abariya hari abo polisi iri kurekura kuko ari kubona ko nta makuru yari afite akareba ndamusubiza inyuma ahavuye ariho kure yari agezeye yego tambuka komeza uhaza udasobanura ukumva n'ubwo afite ikibazo kiremereye kurusha icya wundi yego ukamureka wumvise ko ari uvuze ngo polisi ngo hari abaratuze turatambuka polisi urumva nayo yageze aho nayo batureka kandi hakaba harimo na n'iki na bariyeri kugira ngo umuntu avuge ati asemeye kuharenga urugero nk'uriya mukozi baramubwiye bati taha ngo babwe ngo biremere ka tugiye yego avuye i Kanombe araje avuga ati mugenzi wose arabikoze araje ageze Bishenyi nanjye burya nagerayo yagera agasanga sitasiyo sikuri imeze ese arasubira i Kanombe yamaze gusezererwa arararaheye ni ikibazo nk'ubu mu kanya muri bisi tubonye umubyeyi nawe wari uhagaze i Nyamirambo ruguru kuri Rafiki ati ngiye Kimironko shoferi aramuragira amugatika ngo baze Kimironko uzana bafatira imodoka ati ntabwo mpaze gusa ngiye Kimironko gukora iki yari afite igikapu bishoboka ko bagiye mu kazi ariko n'ubwa mbere ariko eriya ntabwo yize ikindi abantu ruvuga ko hari ingingo iri no mu itangazo arimo ngo hagakora abantu bangombwa rero ntibapimishwe ijisho kandi bagerwa n'umukoresha iyo ufite bose ntabwo mu muhanda murazamenya ngo uyu muntu ni uwangombwa nasubire nakomeza akazi wowe tukurebera uwangombwa turebye urumva rero biracyagoranye izo ni zimwe mu mbogamizi iza mbere zari zavuye ku munsi wa mbere hasigaye izi ngizi noneho zo mu ntara reka ko zo zirimo na risike cyane izi ni zo mbi kuko burya njyewe ningeze saa tatu mukamfata ndarara muri stade iri hafi byibuze mu mujyi wa Kigali ahantu nagenda n'amaguru umunsi ukurikiyeho ushobora no kundeka nkongera nkatambura nkikomereza ikindi kintu rero mbonye muhariya ni abantu nanone bakomeje kurenga ku mategeko bayica nkana babonye za panya ziriya panya zaciwemo ngira ngo abantu bari gucara bari guhura n'ibirenge by'abantu bahanyuze mbere yabo lockdown yatangiraga wenda imvura yarabisibye ni ukuvuga ngo hari abantu bafite
bafite bamaze kunangira imitima yabo baturekura rusizi nzagera nshaka bizantwara kundi kwezi nzagera. Urumva rero ikintu gisigaye ni inzego zibishinzwe inzego za leta kureba icyo gukora. Yaba ari ukuborohereza nabo bazi uburyo bazaborohereza bashobora kuborohereza imodoka ikabajyana nk'uko ijyana abantu ishobora kuvuga ati habanza abantu babanze gupimwa babanze kugira gute ibintu byose bana nk'iyuciye nkapanya ufite kwanduza abandi bantu muri kujyana bagenda yombi cyane uyu wo mu nzira byibuze baramupima n'ibicuruzwa byinshi bicapanya rimwe byangiza ubuzima bwacu exact umuntu rero uciye panya n'ubundi kandi nabo nibo benshi ngira ngo ku munsi wa mbere wa lockdown abonye nabaciye mu gishaka ni benshi cyane ni benshi cyane. Urumva rero turatekereza wenda ikibazo kintu umuntu aza gukora nuko kibaze inzego zibishinzwe. Turaza gufowardinga n'ubundi nyine ubu butumwa bwabo ku nzego zibishinzwe ariko hari n'ubutumwa nagiye nakira uyu ati mwaramutse ngemerereye Kirehe mfite umwana uri Musanze azataha gute kwa umunyeshuri ari Musanze yego byemejwe ko abana ishuri zatangira mu kwa cyenda ari harabwo bigeze kuba ngo ibigo bigiye gufatanya birebe uburyo byageza abanyeshuri babo basigaye urumva ariko abanyeshuri lockdown yaje baragumye ku ishuri hari n'abantu bijya gutangira ati umuntu yaraje gukora ibintu by'ibyumweru bibiri nge niga iwanyu huhuye sibyo niwe niga ahubwo ngo nsubire Kigali ari igihe cy'iminsi by'umweru bibiri mutanza nkabwira anti akama ahantu mbandi kavuga ati ni by'umweru ari igihe ushobora ikambe ngumye mu nzu nabagamo ku ishuri n'ubundi n'ubundi kwezi ni kuri arangira yarayishyuye urumva ehe ibyo rero bikaza bikakomeza bibasiza gute kugeza ubwo na season yindi yaje itakwemera yuko wava mu ntara ujya mu yindi uko zigenda zikorega n'uko ibintu bigenda bikomera niko bigenda bikomera yego kwagomba kubaho gufatanya inzego zose erega hari inzego zigomba nazo zo kujya zibwiriza sibyo yes niba kuri nk'ikigo ukabuzi ko hafi hari abanyeshuri bagihari gerageza umenye ibibazo byabo umenye impamvu batatashye yego ngira ngo haba hariho n'ubuyobozi buvugira amashuri ushobora no gukora mu rugo ntibyemewe se ushobora kuvugira abagenzi bawe uri mu rugo niba uri uhagarariye uvugira abanyeshuri ugomba kubavugira uri mu rugo ukabigeza ku kigo kikareba uko gikora kikaba cyaba bifite amabisi bifite bisi bifite za bisi abantu bashobora hirya no hino kuko ingendo zifitiye urushya ziremewe ntabwo nkeka ko mine abanyeshuri abanyeshuri kandi werekanye kuri gukoresha uburyo bwo kwirinda ntabwo bishobora kwanga inzego zose rero zikorane kugira ngo ikibazo kibe cyacyo. Hello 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 turakumva mwaramutse yagiye yego mwaramutse mute nyagasana barinze ate yagiye ntacyo ubwo yaramutse okay uyu rero ati ni Rutayisire Karangazi leta ikwiye gupima abantu ku mipaka itandukanya intara n'umujyi wa Kigali kuri telefone umuntu ati alo halo alo alo ngira ngo rero network ntizimeze neza ati nemeza ko kubwira ati abantu bakwiye leta ikwiye gupima abantu bambukiranya imipaka y'intara n'iyindi imipaka ni benshi shaka ni benshi ubu bishinga natubwira alo BTN wi meze neza zamurijwi naramutse neza yego nuko nguko nari gutaha nko ku yenzi abatuye ho mu nkengero nyine nka za Rukoma Bugarika Gacurabwenge ntabwo bajya batanga nk'irangamuntu bakareba yuko bateye mu izo nshi indangamuntu ntabwo igaragaza aho umuntu atuye igaragaza aho yifatiye ishobora kugaragaza nyine yuko utuye muri ako karere ku indangamuntu ushobora kuba warayifashe mu mwaka wa 2010 wiga mu majyepfo iyanjye yanditseho Huye rwose kandi ntabwo ariho uvuka urumva ntabwo ariho irangamuntu byagora irangamuntu hari igihe aba yifatiye atari ubu utuye yes yes byagorana cyane gusa icyo avuga ngira ngo arunga mu rya wa wundi ku buryo umuntu bapima bakamenya ko aratuye halo yego abakozi bo mu ngo baremerewe cyane
Okay, urakoze cyane. Abenshi nabo twanabonye hari ari gukora ingendo zitemewe. Ingendo nyine bavuga ati hakujya ngo nguma hano ubundi banyirukanye nge hano ndahaguma mpakora iki. Okay, uyati mwaramutse ni Corode kukamunya ibintu ntago ari byiza abaturage bumvira abayobora bitarushaho gukwirakwira aravuga COVID 19 ku murongo wa telefone BTN allo. Oui. OK, gira yumve yuko inyuramo. OK, rero ravuga ati abantu rwose bishenye bagede gute borohereze abayobozi kandi nanone bumvira ababayobora kugira ngo indwara itarushaho gukwirakwira. BTN allo. Hello. Gabanya volume televiziyo yawe. Allo? Uri nde uherereye he? Ukaba uri nde? Okay, gitekerezo cyawe? Niko ingene zahagaritswe. Nama kabari mu yafunzwe. Ubundi bivuga ko ari ukubyakira uburenganzira. Ibyo twagarukagaho ni uburyo ntibyemewe ariko uri gusanga birimo birakorwa. Yego. Icyo twavugaga biri gukorwa abantu bari kugenda bategatega agashiduka agezeyo akagira naho yigwa mwagakoresha amaguru. Ingendo mu ntara mo hagati ziremewe. Ariko utakiranyije intara. Nubango ushobora kuva ihuyu ukaje muhanga. Eh. Ariko ntago hava imuhanga. Ntago huye ngo ugere Kigali. Ugere Kigali. Ariko impungenge zihari nuko ibyo bintu ntibyemewe ariko biri gukorwa. Yego. Ariko uzagereza zabishenye zabenzi. Eh. Akamanuka namaguru agategera. Agafateranya bugo. Kigali aba yahinjije. Hello? Hey. Hello? Oui, turakumva ikibazo ufite ni ikibazo ni igitekerezo kuko ntago ndi kumva neza niba ari ikibazo uri guduha cyangwa igitekerezo. Yagiye. Ngira ngo hano hari umuntu ungize ati polisi nidufashe ngo abagenzi bari kugenda nk'ibisanzwe cyane ngo biri gusa nkaho bari guhererekanya ngo imodoka zirimo zirahererekanya abagenzi kuko ngo umuntu ngo rero kubona ukabona ngo abantu igicumbi bavuye i Kigali urumva ngo bavuye i Kigali ngo kandi ngo bari bunasubireyo amodoka bisa naho bari guhererekanya abagenzi ngo kuko ava Kigali akinjira za Gicumbi urumva nta kibazo ngo yo BTN allo wi naramutse neza tumeze neza rwose wowe uri nduherereye okay samushito meze mute hari igitekerezo kwa mungu wani nyagatare abantu umunyeshuri ncumbitse kandi nkabona mu karere ka Ngoma ubwo ko bizakunda hanyuma wari wahagumye gute wahageze ryari ntiwigeze uhava mu kuva mu kwezi kwa cyenda okay kuki mu gihe abandi bagendaga wowe bitakunze igihe cyagiye abanyeshuri bavuga ngo abanyeshuri basubire mu mago yabo iwabo igihe abanyeshuri baba bemerewe gutaha we kutatashye kugira twumve duhera aho umuntu yana bakorera ubuvugizi okay kazo mubajije ni ingingo ni nko mu rukiko nsa kupa nawe rigara ukuntu ugorana gusa urabona bigarutse uravuga ati nuba ngo uribuka ko bashyizeho gahunda y'abanyeshuri nuba ngo kugira ngo umuntu avugire abantu ifo ko unamenya ngo ni impamvu ki
kiriya gihe watatashye. Ngo abanyeshuri batatashye kubera impamvu runaka barasaba yuko bakoroherezwa bagataha. Okay. Turimo turagana rero ku musozo w'insanganyamatsiko yacu. Allo BTN. Okay, uyu nguyu yagiye uyati turabakunda Jado Gikondo waramutse ute. Okay, ngo abakozi bo mu rugo rero bararengana ku buryo umwe mutashaka kubyumva, biranababaje kumva birukanwa. Ese nategeko ribarengera, niba hari rihari kuki ridakoreshwa cyangwa ngo bagiye badupima baduhe imodoka iducyure koko, biranababaje cyane. Ndi suri ku message yanditswe n'umuntu nyine uzi kuri none biryana uti hari abantu bari kugenda bari kugenda ati COVID rwose wagira ngo yarashize. Yati mwaramutse neza, nitwa Alice Gatata, muvuganira abakozi bo mu rugo ati turabangamiwe cyane. Mwaramutse ni Hamad Rwamagana, abakozi bakora Kigali kujya mu kazi nabonye bitoroshye kuko ziri kugarukira intunga. Ubwo rero urumva ko ingendo ziracyagoranye kabisa. Umuntu wanyuma ku telefone tunasoza. Allo BTN. Allo. Oui. Naramutse neza. Yego. Yego, mwitwa nde muherereye? Naramutse. Yego. Okay. Yeah, aho ni mu masanga he? Ati sambiri yo zikugereyeho. Yego. Aravuga ati uri muri gare saa 11 saa 12. Kumwe imodoka zigenda zitinda. Sambiri kagusangamo bakaba baciye akarongo. Oya, nkeka ko icyo kintu kitigeze kibaho. Okay. Kintu muri gare wageze muri ku murongo bigaragara ko ikibazo atari we, ikibazo ari imodoka. Sinzi. Ahubwo ikindi kintu aba umuntu ashobora gusaba abakoresha barekura abakozi baborohereze bagenda kiri kare. Tuvuze abakoresha niba wikora ku giti cyawe ukava ugafunga saa mbiri bakaba ari bwo ujya gutega, urumva niwe wishyize mu byago. Ariko abakoresha bihangane bawitura abakozi bavuga ati nyaboneka mukora akazi karangire kare. Niba umuntu atakoraga n'isaha n'imwe ukabonye amasaha angahe yo gukora yabyaza umusaruro ubundi utahe hakiri kare. Okay, reka rero ducumbikira ahangaye insanganyamatsiko yacu. Haba hari ibibazo byinshi kuza, hari ibyo umuntu ageza ko bishinzwe bimwe bigenda bikemuka n'igihe bikemuka wenda umuntu atananyiza n'abagaruka mu nshingano za mbere zihari zigomba gukurikizwa no gushaka imodoka nyinshi kugira ngo abantu bashe kuba batahaka. Ibona abantu batahekare nyeka ko ku munsi w'ejo byari bitandukanye no ku munsi wa mbere, nyeka ko no munsi wa gatatu ibintu biza kugenda neza. Koroha. Reka rero ikibazo dusigaranye n'icyo nyine twaganiragaho ibyo byose ntago buri bwiye inzego zibishinzwe ziyazafanya rwose muzireke ndetse no gusudira muva muri bisi imwe ujya mu yindi. Ikindi kandi aba bantu boroherezwe, abantu bari kwa muganga barimo barataha, aba bakozi basubijwe iwabo mu rugo boroherezwe bageze iwabo mu rugo, ubundi dusigare duhangana n'abantu bari kugenda batazi ahantu bagiye. Ibyo nabyo birashoboka ko inzego zibishinzwe hari uburyo zabireba zikagira uburyo zorohereza. Birashoboka cyane. Ngira ngo reka dufate akanya gato tugaruke. Okay, rero insanganyamatsiko tuyisoreje ahangaha, turuka n'ibindi bitandukanye muri Morning Live.